Robe. Nahanaguye, mbabarira. Ngaho nyumve, ngaho. Ariko se mukanamba, ibintu byose ubigira impamvu. Uko wavunitse akaguru, wategereje ibintu byose Shabyiwe. bikagera Yaba nakiraga, ariko reka ndakira, ariko uretse Baragukonyoye. Sha, Emile, Emile na Camarade, uzi yuko Emile ngo noneho ngo niwe wangiriye impuhwe, amaze gufata ikibando akubise hano, ngiye kumva numva akaguru karatanyutse. Noneho Camarade ngumva ngo tumuvune n'akandi, Emile aravuga ngo yabura ukuntu ava hano. Bariya bantu ni abicanyi. Njyewe sinabikubwiye ko banamfatiyeho icyuma? Bariya ahubwo wowe wagize amahirwe bafata akaguru. Yari no kuza. Banturutse inyuma, baba muri kiriya cyaro, Fabi, baba muri kiriya cyaro, banturutse inyuma, agenda uwo uriya Ariko mugore rero aho ambwira ngo wakoze amakosa, ngewe wagiye uta buriya nuko mba nanececekeye njye, nubwo nuko uri umuvandimwe wanjye, ubundi nari nanakurakariye pe. Ibaze kugira ngo ujye hariya hantu utigeze umbwira, ufate umwanzuro utambwiye. Fabi, Uzi ko nari nari ngiye meze. kureba uriya mugore. Urabizi, twarebye muri Nyine telefone twakabaye y'umugabo. dufite ukuntu twabipanze, ukajyana n'undi mutekano, wenda tugashaka n'abasore baguherekeza. Nose nabizi ko nari ko ari uriya mugore wenyine, nari ko ba Camarade bahaba. Mwere se utekereza ko Camarade si bo bari inyuma y'ibintu byose? Mbese njye bagiye kumfata, Camarade wari uyobewe ko aba muri uru rugo, akadukwepa, akatwesikoroka. Reka, Camarade yaje muri uru rugo afite gahunda na Emile uriya. Ahubwo njyewe sinibaza ahantu bungukira kuba bari kwita kuri uriya muryango. Bungukiranye bapfana iki? Simbizi, ndacyabikurura nkareba. Ibyo tubyihorere, wenda birakomeza. Ndakubwiye ngo n'uyu munsi ndimo ndabatekereza, kumva sinzi ukuntu mbaye. Oya, wibitekerezaho chérie, wibitekerezaho, bitongera kugusubiza hasi. Mbabara, naringize amahirwe ubashije no gusohoka, none urabona ko n'akaguru katangiye kurambuka. Mbabarira, wibitekerezaho. Ntabwo mukana uzi ko iyo ufite ikibazo nanjye mpangayika kandi. Ndabizi, ndabizi, Fabi. None Ndabizi. se Ariko rekera aho. reka nkubwire, Camarade na Emile. Erega dufite benshi bo kwihorera, si Camarade na Emile gusa, na Cyusa na Iribagiza tutamusize. Tuza rero, wirira. Agahinda ufite ndakumva kameze nka ka kandi nari mfite, sibyo? Ariko icyiza ni uko buri bibazo biza n'umugisha uri kuza. Mukanamba, wabyaye neza, ni ukuri umugisha urimo urinjira mu muryango wacu, aho uriya mutipe ugiye gutwara umukobwa wawe. Reka tubisubireho. Uriya mutipe rero iwabo ni abakire bikomeye cyane. Wese nanjye ndabizi ko ari abakire. Ndabizi ko yankundiye umwana, nta nubwo ari na byenda by'abadiyasipora baza mukaba mubanye hano igihe gitoya, yasubira iriya agahita afungana nimero yo, niyo yakoreshaga agahita ayireka, sibyo? Oya, ndabizi rega byose, rega nta na kimwe ntazi. Ubu icya mbere, n'umuryango wabo ubuzima impamvu iwacu. nakubwiye ngo natsindagiye, nkavuga ngo reka nze basi mbe numva nkandagiza gutya, ndinuza n'ikirenge we, yewe data we, yewe, nkandagiza n'ikirenge hasi, ni ukugira ngo bigende bite, kugira ngo dutangire dutegure ibintu byose bigende neza, ku buryo ntagire agakosa. Fabi, ndakwinginze pe, umukobwa wanjye umwicaranye, umubwire uti ngewe ndi nyogosenge. Nyoko wabo. Uri nyoko wanyu, ntihagire ikibazo na kimwe kizavuga. Ariko Ejo dukoze isoni na dukoze reka, isoni reka nkubwire, ikimwaro Mukana kitwe manjye nta kintu- imbere y'uriya mugabo. Nta kintu mba ntakoze, ariko ibyo bimenye uko wabyaye abakobwa b'ibigoryi, wabona wenda tubereye nka Isimbi. Ngewe uriya mutipe icyo Yamara kuzana agahita amwanga. Yanabikora. Amafaranga yabo bamaze None se kugurisha hano. None se ejo bundi ntiyambwiye ngo azaza kutwereka n'undi wo mu cyaro? Ntabyo wari uzi se? Hoya. Nari nzi ko nazikubwiye. Bakunzi ba filime za Musase, murabona ibintu biraza kuba byaganaye, kubera ko tubonye ko Fabiola ndetse na Nyiranambara barimo baganira ku by'umukwe wabo ugiye kuba yaza aturutse mu cyaro, kandi twamaze kubona ko umukwe wabo ari Emile, kandi Nyiranambara na Fabiola bari biteze ko ari umudiyasipora ugiye kuzazana amafaranga uba muri Amerika. Murabona amaherezo araza kuba yaba yahe? Rero niba tubashije kuba twayana kuri uno munota tukiri kumwe, ukaba ukiri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, rikandeho. Nurangiza ujye hasi muri comment ushyiremo ibitekerezo byawe. Nimba nta n'ibitekerezo ufite, ushyiremo ama emoji y'umutima, kugira ngo turebe ko kuri uno munota twari turi kumwe n'abantu babashije kuba badukurikirana. Byinshi cyane tugiye kuba twarebera hamwe bigiye kuba byaranga filimi yacu za Musaraba, episode igiye kuba yakurikira iyi ngiyi, kubera ko twamaze kubona ko Nyiranambara ndetse na Fabiola bari barimo bapangira umukwe w'uriya mukobwa Anita, w'umukobwa wa Nyiranambara uri mu cyaro, imfura ye yabyaye akiri iwabo atarashakana na Rukema. Bari batangiye kuba bavuga ati. Azashaka umudiyasipora ufite amafaranga, kandi Fabiola yari yaramaze no kuba yamubona. Ariko kuri ino nshuro ntabwo ariko bigiye kuba byagenda, kubera ko twamaze kuba twabona ko uriya mukobwa Anita ashaka kuba yaza kwerekana umwana w'umunyacyaro Kamarade, ariwe babashe Emile, ariwe babashije kuba bakundana, kandi bakaba bageze ahantu haryoshye. Ngo ntabwo amushakaho amafaranga, ngo nta kindi kintu amwifuzaho, ngo amwifuzaho ibintu bikeya cyane. Ari kumva rero ko filimi yacu Inzira y'Umusaraba igiye kuba yaryoha, kuba uriya mukobwa yarabashije kuba yakikundira umuntu adakurikiye amafaranga afite cyangwa buri kimwe cyose. Urumva ko rero filimi yacu Inzira y'Umusaraba igiye kuba yagana ahandi hantu haryoshye cyane. Se murabona amaherezo araza kuba yaba yahe, ko tumaze kubona ko Nyiranambara na Fabiola imipango yabo igiye kuba yapfuba? Ibyo bapanze byose ntabwo birabasha kuba byabahira, kandi ntabwo ari ibyo gusa birabasha kuba byaranga ino filimi Inzira y'Umusaraba, kubera ko twamaze kuba twabona ko uriya mwana w'umuhungu Cyusa nawe ibyo bigeze kure, kubera ko batangiye kuba bamuhimbira ko yishe umuntu, ngo bakaba barazanye n'amajwi bakabasha kuba bayumvikanisha, bakerekana ko ariwe wabashije kuba yakica umuntu. Se biraza kuba byagera hehe? Amaherezo ya Cyusa ndetse n'uriya muryango wo kwa Nyiranambara biraza kuba byahirira hehe, ko bashaka kuba bamushyiraho icyaha kugira ngo abashe kuba yafungwa, ngo atazabasha kuba yashakana na Iribagiza? Kandi twebwe twamaze kubona ko Cyusa yamaze kuba yatera inda uriya mwana w'umukobwa Iribagiza. Mubona ibye biraza kuba byagana hehe, ukurikije uburyo uri kugenda ubonamo filime z'umusaraba? Rero nimba tubashije kuba twajyana hano tukiri kumwe, ukaba ukiri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, rikandeho. Nurangiza umanuka wasi muri comment, ushyiremo ibitekerezo byawe by'uburyo uri kugenda ubonamo filime z'umusaraba. Nimba nta n'ibitekerezo ufite, ushyiremo ama emoji y'umutima kugira ngo dukomeze kugenda tubana ibintu bimeze neza, yuko ni byinshi cyane turagenda turebera hamwe. Ndaza kugenda nkasobanura akantu kamwe ku kandi biba bikomeje kugenda biranga ino filime yacu z'umusaraba episode bigiye kuba yakurikira, kubera ko tumaze kubonamo ibintu byinshi cyane. Uriya mwana w'umuhungu akomeje kuba yarenganwa. Se mubona Cyusa biriya byose barimo bamushinza ari ukuri, cyangwa Cyusa yaba ari ukubeshya? Kubera ko Fabiola afite umujinya mwinshi cyane, avuga ati: "Cyusa, wowe ugomba kuba wazira ibyo wakoze." Urumva rero ko filime yacu z'umusaraba ikomeje kuba yagana ahandi hantu haryoshye, kandi ntabwo ari ibyo gusa, Imana yabashije kuba yakora ibitangaza bikomeye cyane hano muri ino filime yacu z'umusaraba, kubera ko twamaze kubona ko Kamarade na Emile bamaze kuba babona umuti wa kabi, uriya muti wo kuba yaha mama Iribagiza, kugira ngo mama Iribagiza abashe kuba yakibuka buri kimwe cyose, abashe kuba yamenya ko Rugema ari umuntu mubi, kubera ko twamaze kubona ko Rugema ashaka kuba yakangiza uno muryango wabo. Ntago uyu muryango wo kwaba Iribagiza, ntabwo Rugema yari awishimiye, yari ashaka kuba yawukuraho imitungo byonyine, kandi Rugema yamaze kuba yabibona. Rero uyu mugore mama Iribagiza ntabwo abyibuka neza, kubera ko twamaze kubona ko uyu mugore nawe ari umugore wa Rugema wa gatatu uri mu cyaro, kandi bafitanye n'uwo mwana. Kamarade na Emile rero babashije kuba bamushimuta, bamaze kuba babona umuti wo kuba bamuha kugira ngo abashe kuba yakibuka, ariko abasabye ikintu gikomeye cyane. Nta kindi kintu abasabye rero, ni ukubanza bakamuzanira umwana we kugira ngo abashe kuba yanywa uriya muti wishimye. Ngo mu gihe batarazana umwana we, nta kindi kintu baraza kuba bavugana. Urumva rero filime yacu Inzira y'Umusaraba iraza kuba yagana hehe? Amaherezo araza kuba yaba yahe, ukurikije byinshi cyane uri kugenda ubonamo hano muri ino filime yacu Inzira y'Umusaraba? Rero ni byinshi cyane dukomeje kugenda tubonera hamwe, nk'uko Cyusa twamaze kuba twabibona neza ko we akomeje kuba yashinjwa ibyaha byinshi cyane bigiye bitandukanye, kubera ko kuri ino nshuro arashinjwa kuba yakica umuntu, ndetse na Fabiola na Nyiranambara nibo bantu babigizemo uruhare, bari gukoresha impapuro mpimbano kugira ngo babashe kuba bafungisha uyu mwana w'umuhungu. Ese iyi filimi yaba igusigiye irihe somo, ukurikije ibintu ugiye ubonamo? Kubera ko ari ibintu byinshi kandi bitandukanye twagiye tubona hano muri ino filimi yacu Inzira y'Umusaraba episode igiye kuba yakurikira iyi ngiyi, kubera ko ibyaha tumaze kuba twabona uyu mwana w'umuhungu cyose atangiye kuba yashinjwa ni ibintu bitari byiza cyane, ndetse Rugema na Fabiola imipango yabo batangiye kuba bapanga ni ibintu nayo itari myiza cyane, kubera ko tumaze kuba twagenda tubona byinshi bikomeje kugenda biranga ino filimi yacu Inzira y'Umusaraba episode iba igiye kuba yakurikira. Ubona amaherezo yaba yahe, cyangwa iyi filimi yaba igusigiye irihe somo? Cyusa yaba ari kugusigira irihe somo, cyangwa uyu mugore mama Iribagiza ukomeje kuba yakihanganira ibigeragezo by'umuhungu we? Ari kugumya ahura nabyo hano muri ino filimi za Musaraba, yuko twamaze kuba twabona neza ko uriya mwana w'umukobwa Iribagiza we yamaze kuba yatangira kuba yakanga uyu mwana w'umuhungu Cyusa, atifuza no kuba yamubera umugabo. Mubona ibyabo biraza kuba byagana hehe? Rero ni byinshi cyane turakomeza tugenda turebera hamwe, bikomeje kugenda bigana mbere. Turaza kugenda tureba akantu kamwe ku kandi biba bikomeje kugenda biranga iyi filimi yacu za Musaraba, episode iba igiye kuba yakurikira. Rero icyo musaba ni ugukanda subscribe hano kuri ino channel kugira ngo tuzajye dukomeza kugenda tubana muri video zacu zigiye zitandukanye. Niba hari n'ibitekerezo wifuza ko bizajya biza hano muri filimi za Musaraba, mujya hasi muri comment mwitonde mubyandike neza kugira ngo bibashe kuba byasomeka, tuze kuba twabibagezaho gatanu kuri gatanu. Kandi nimba wizera ko Imana ikora ibitangaza, igahindura ibintu, ikabasha kuba yavura uriya mudamu mama Iribagiza, akabasha kuba yakibuka byose Rugema yamukoreye, Rugema akajya mu bushinjacyaha, akajya kuba yajya guhamwa n'ibyaha, jya hasi muri comment wandikemo amena, kubera ko tumaze kuba twabibona ko umuti umaze kuba waboneka. Ahubwo ikibura ni uriya mwana w'umuhungu Burino ubwo, kugira ngo uriya mugore abashe kuba yanywa umuti, yuko ashaka kuba yanywa umuti amaze kuba yabona umwana. Urumva ko ari ibintu byiza cyane bikomeje kugenda bigaragara hano muri ino filimi yacu za Musaraba.